For he loves us. Today is not the same day that Jesus was born. Rather, today we celebrate his birthday. That's why today we should be glad by saying praise God. For Jesus was born unto us. And we're going to see reasons that he was born. If you see why he was born, because his birth had a reason. That's what we're going to see today. Praise God. Truly we should be happy again. I read the word of God saying, either good and bad season, we should thank the Lord. It is possible in this first month from January until now, people invent so many different things. But we thank the Lord for either the good and the bad, we should all thank. Because there's nothing that happens without God's acknowledgement. Everything happens because of God's acknowledgement. He knows that before. Praise God. Today is also my birthday. I'm not the one today, rather I was born to celebrate my birthday. I was born, but I was not born today. Today I'm doing what my purpose of being born. Then that it. At this moment we're going to see why was Jesus born. That's what we're going to share. Praise Jesus. There is no reason that can hinder us from thanking in everything that we come across through. God bless you, for you came to the house of the Lord. You came for gathering. It is something that the entire world celebrates, but specifically as Christians, we should come to the house of the Lord. Should come to the celebration of Jesus. Praise Jesus. We're going to read the word of God in the book of Isaiah chapter 9 verse 1. babonye umucyo mwinshi abari batuye mu gicucu mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviwe n'umucyo Imana ishimwe. Amen. The people who walked in the darkness have seen a great light. Those who dwelt in the land of shadow of death, upon them a light has shined. Verse 5. Nuko umwana yatukukiye duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Praise God. We are going to see 4 pillars that made us being alive or being born. There are so many pillars, but those are the ones that I chose. I want to tell you, Jesus at the moment, Jesus before he was born, he was a miracle. It was a miracle. Remember when Mary and Joseph were just fiancés? Something that I want to tell you, that Jesus did.
says, the power of the Almighty zizakumanukira shall come upon you, uzasaba ibintu utatekereje and you shall have a child that you didn't think of. ati niyo mpamvu uzabyara umwana That's why you shall have a child, umwana w'isumba byose a child of the Almighty. aravuga ngo uzabyara umwana And he said, you shall born a iryo child. jambo dusomye muri Yesaya 9 It is the one we have been reading in Isaiah 9. ari n'amagambo akomeye Yesaya yahanuye These are strong words that Isaiah prophesied. aramubwira ngo uzabyara umwana azaba ateye ukazaba afite ibinini And he said, these are the characters of the child you're going to born. ngo niyo mpamvu azita umwana w'isumba And byose that's why he's going to be called the child of the Almighty. Mariya arangije aterura ijambo aravuga ngo Imana ishimwe After that, Mary said, thank God, kubera yumvise amagambo yaramaze kubwirwa for she had heard the words they were telling her. iki cyabaye igitangaza mu gusabira kwa cyangwa se mu gutwita kwa Mariya cyangwa se mu gusaba Imana ishimwe cyane This was a miracle before the child was born, when Mary was still iki pregnant. cyabaye igitangaza gikomeye It was a great miracle. icya kabiri gikomeye Second great miracle, mu kuvuka kwa Yesu byabaye igitangaza it is in the birth of Jesus. It was also a miracle. haleluya Hallelujah. ahantu yavukiye Her place of birth, nubwo hari haciriritse even though it was cheap, bibiri itubwira muri Luka ibice bibiri the Bible says in Luke chapter 2, umurongo waho umunani ugakomeza icyo gice from verse 8 to go going down, ngo haboneka ingabo nyinshi ziturutse mu ijuru so many arrows from the heaven were shown ahantu Mariya yari yabyariye as a place of birth where Jesus was and Mary. yumva ijambo rikomeye And she had a great one. yumva
believe God, ngo nanjye and munyizere believe me too. ngo mu rugo rwa data hari amazu menshi That at my father's house there are so many mansions. ntabwo tugomba kugira ubwoba We should not be troubled. ntabwo tugomba kugira ubwoba Don't be afraid. imana ihabwe icyubahiro Praise God. niba umuntu yarakoze ibyo bintu byose mvuze If that person did all those things that I was speaking, bikaba byari they ibitangaza are all miracles, tugomba kugira ubwoba se should we be troubled? imana ihabwe icyubahiro Praise God. imana ishimwe Praise Jesus. yesaya amuvugaho Isaiah spoke of him. none ageze mu gitabo cya 11 And on the 11th chapter, yesaya 11 ukuntu havuga Isaiah 11, umurongo waho wa mbere from verse 1, haravuga ngo mu gitsina cya yesaya hazakomoka agashami mu mizi ye hazumuka ishami ryera imbuto haleluya umwuka w'iteka azaba ari kuri we umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga umwuka wo kugira n'uw'imbaraga umwuka wo kumenya uwiteka n'uwo kumwubaha gatatu
mwijima He took us from the darkness. ngo twagendaga mu gihugu cy'umwijima We dwelt in a place in a land of darkness. ngo ndetse igicucu cy'urupfu And the shadow of death, mu yandi magambo in other words, nta byiringiro twari dufite we had no hope. yuko nyuma y'ubuzima But hari after this life, there's another life. twari twarabaswe We were in slavery, in captivity satani by the devil. yatwishimaga hejuru He was against over us. ukarira ntawe ugomba kubwira ibyawe You would cry yet you have no one to tell your things. ugakubita amanywa na nijoro Spending day and night. ariko ijambo rirambwira But the word has told me, iyo usomye muri mu byanditswe gatanu when you read in Revelation chapter 5, umurongo waho wa mbere verse 1 ukageza gatanu to 5, ijambo rirambwira ngo umugabo bita yohana the Lord of God said the man told John, ngari mu kigo cy'ipatani when he was at Patmos, ngarizwa n'ibyo arimo areba he cried because of what he was ngo seeing. yarimo arira cyane He was deeply crying. abantu bari mu mwijima People were in the darkness. abantu bari mu bibazo People were in trouble. babona nta mucunguzi They could see no redeemer. ngarimo arira When he was crying, ngo yumve ijwi he had a voice rimuhumuriza comforting him. riramubwira ngo yohana He told wirira him, don't do not weep. yohana wirira Don't do not weep. yohana wirira Don't do not cry. intare yo mu muryango wa yuda The lamb of igishyitsi Judah, cya dawidi death from David, aranesheje he has won. aranesheje He had victory. nanjye ndagira ngo mubwire I also want to tell iyo you, ni impamvu ikomeye there is a great reason yesu yanesheje ibyaha byagutsikamiye Jesus has defeated everything that was over you. yesu yanesheje ibyagutsikamiye byose Jesus defeated everything that was over you. yesu yanesheje ibyagutsikamiye Jesus defeated everything that was against you. abantu bafite ibintu byinshi batsikamiye People have so many things that are fighting them. abantu baratsikamiwe People have so many things that are over them. abantu batsikamiwe n'ibintu byinshi People have so many different things that are over them. iyo umuntu araryama A person sleeps akaba ngo yabutira and they say, I wish it would not come to an end of the day. kubera iyo agiye kuryama Because when they went to sleep, arara niba n'imbaraga atabona they have so many people that they don't know who fights against them. iyo ni imitwaro irebeje abantu Those are the troubles that are troubling people. ukavuga ngo buzacya ryari agenda gute A person says, when is the money coming? How is it going to happen? izo ni umwijima ugutsikamiye That is the darkness that is over you. yesaya arongera arabivuga ngo Isaiah said it again. ngo abantu bafite amaso They say people have eyes, ariko ngo ntabwo bareba but they don't see. abantu bafite amaso People have eyes, ariko ntabwo bareba but they don't see. abantu bafite n'amatwi People have ears, ariko ntabwo bumva but they don't listen. impamvu yavugaga ibyo ni iki Why was he speaking of this one? imana ishimwe Praise God. yabonaga bugiye gucya He was speaking when he was almost in the morning. yabonaga hanze uko hameze He could see outside the situation outside. iyo umuntu ari mu mwijima When a person is in the darkness, iyo umuntu ari mu mwijima when a person is in the darkness, ntabwo areba kandi afite amaso they don't see and they have eyes. iyo umuntu ari mu mwijima When a person is in the darkness, ntabwo yumva kandi afite amatwi they don't listen and they have ears. ibyo bishatse kuvuga iki What does that mean? hari imbaraga zasikamiye ubuzima bwawe There is a power that was over your life. amaso yawe arahumye Your eyes are blind. amaso yawe arahumye Your eyes are blind. amatwi yawe ntabwo yumva Your ears are deaf. yaba amaso yawe yarebaga If your eyes could see, twajya dufata ingamba tukazifata we could take decisions and decide truly. ariko impamvu amaso yawe ahumye But because your eyes are blind, imana igiye gusura ntubimenye when God comes to you, you don't know that. imana ishobora kugusura gute How does God comes to us or visits us? ikareba umuntu yari akomeye mwiganye mu kanya gato ukabona aciyeho When you could see a person who was great to you in a small moment, you see him passing away. imana ivuga ngo ndamutwaye God said, I'm taking him. ashobora gutwarwa n'imana cyangwa se na satani ikamutwara Maybe God, the devil might take that person. satani ikamwiba And the devil might steal that person. rero uwo muntu rero ibyo yose avuga ngo ufite amaso ariko ntumurebe That is what Isaiah said, that you have eyes but you don't see. niba umuturanyi wawe agiye If your neighbor goes, ni izihe ngamba wafashe what are the decisions did you take? kavuga ngo reka mfate umwanzuro What did you decide and say, let me decide? kandi umwanzuro wese dusa nta wundi And what God requires us is only one. ni ugutunganya inzira zacu It is just being right and just. gutunganya urugendo rwacu Being righteous in your journey. ni ukumesa imyenda yacu Just washing your robes. ni ukumenya ko muri isi uri umwimukira Knowing that you're just passing by this world. igihe nikigera uzahava Time shall come and it shall go. ese uzahava warakoze iki What did you do when you leave? What would you have done?
There is another life. kubera umwijima ni iki? Because what is the darkness? urajya umwijima n'ubwo nijoro tuvuga It is not the night darkness that we speak of. umwijima wo kandi ari ku manywa A darkness lives in a person, yet it is the day, during the day. hakaba ari ku manywa ariko umuntu akagenda afite umwijima It is during the day, but you walk with the darkness in you. biva ngo wanze kwakira uwo mucyo It means you refuse to receive that light, for that darkness to go away from you. kandi uko ni koko And that's the truth. imana ishimwe Praise God. ariko rero babwira kuri iyi noheli But I want to tell you this ya Christmas 2020 of 2020, iki ni cyo gihe this is the time cyo kugira ngo witekerezeho for you to think of yourself. witekerezeho cyane Think of yourself deeply. uvuge ngo ndi umwimukira Just know I am a passerby. uvuge ngo ndi umwimukira I'm just passing by. ubu buzima nzabuvamo I'll live this life. ese niba nzabuvamo If I'm going to live this life, imana izabona ko nakoze iki what God will see that I did. haleluya Hallelujah. imana ishimwe Praise umwijima God. umwijima The darkness. umwijima Darkness. yesu ngaza ari umucyo Jesus came as the light. aza ari umucyo He came as the light. umucyo ugeze hano uzareka nko mu rusengero umaze kugoroba umuntu agacana agatara Just try to find maybe this strategy is in the night and then you switch on the lights. umwijima uragenda The darkness goes away. abantu bakabona bakareba People see. mbifurije muri iyi noheli I wish in this Christmas itara ry'imana ryongere ryake muri wowe the lamp of the Lord to be shining in itara you. ry'imana ryongere ryake The lamp of God to shine in you again. itara ry'imana ryongere ryake muri wowe The lamp of God to shine in you again. itara ry'imana ryake muri wowe And when the lamp of God shines in you, ntabwo uzazimira you shall not be lost. ntabwo uzayoba And you shall not stray. ntabwo uzazimira You won't be lost. ntabwo ushobora kuyoba And you won't stray. kubera uzaba ureba imbere yawe Because you know it from, kubera hari urumuri because there is light. kandi iyo iryo tara ryatse And when that lamp has shined, imana irakureba God looks at you. kandi nawe urayibona And you also see God. ariko iyo uri mu mwijima But when you're in the darkness, ntabwo ushobora kubona imana you cannot see God. nawe ntishobora kukubona And He also cannot see you. imana ireba ahari urubuto rwayo God sees where His fruit is. iyi tariki ya 25 On this 25th, nkwifurije umucyo w'imana I wish the light of God in umucyo you. w'imana mu muryango wawe The light of God in your family. umucyo w'imana mu bana The light of God in your children. umucyo w'imana mu buzima The bwawe light of God in your life. umucyo w'imana mu nshuti The zawe light of God in your friends. umucyo w'imana mu kazi The kawe light of God in your workplace. nkwifurije umucyo I wish you the light of God. iyo ni impamvu ya mbere yesu yatumye aza That is one reason that caused God to come. yagiye Jesus to kwirukana come. umwijima He wanted to chase away the darkness. umwijima mu bantu The darkness in people. umwijima mu bintu The darkness in things, property. umwijima aho uri The darkness wherever you are. impamvu ya kabiri The second reason. imana ihabwa icyubahiro Praise God. impamvu ya kabiri The second reason. impamvu ya kabiri The second reason. yaje kuruhura abarushye He came to give comfort to those who were troubled, those who are burdened. matayo 28:28 Matthew 11:28. imana ishimwe Praise Jesus. matayo 11 Matthew 11. matayo 11 Matthew chapter 11. umurongo wa 28 wahageze yihute Verse 28. mwese abarushye n'abaremerewe mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura nimuze mumusange ndabaruhura imana ishimwe cyane naho honyine aravuga ngo yemwe abarushye He says, those who are labored, abarushye n'abaremerewe those who are heavy laden, nimuze mumusange come to me, ndabaruhura and I shall give you rest. ndagira ngo mbwire abantu bararushye I want to say people are burdened. abantu barushye torero People are heavy, church. abana bararushye People feel heavy. ababyeyi bararushye People are labored. abantu bararushye People are reading. abakomeye bararushye Mighty men are tired. abarushye bararushye Just simple men are tired. abantu bararushye People are labored. abantu bararushye People are labored. amarira bari menshi Tears is a long, abantu bafite amarira cyane much of tears. abantu bararushye People are labored. imana ishimwe Praise God. haleluya Hallelujah. uzi ko nta muntu utarushye You know, everyone is labored. Everyone is tired. umwana w'imyaka itatu ararushye A child of 3 years, they're also tired. They're also labored. impamvu ushyirika bibabwira Why is it that they're labored? njya mbirebera ku mwana w'imyaka ufite imyaka itatu I see it for my child who is 3. iyo bari bamubwiza ngo ajye ku ishuri When they're waking up
They were kind of running from 5 a.m. umwana kubera ubushuhe agatangira akarira because of people, she starts crying. akarizwa n'umukobwa ngo ajye ku ishuri She cried because they said, go to school. arajya ku ishuri ngo arimo arashaka ubuzima She's going to school because she wants life. mu gitondo cya kare Or in the morning, bakagashyira mu mazi they wake her. kakanywa icyariza mu gitondo cya kare kugira ngo kikagende They just drink tea so you can go with her. She stays home. hari umuntu azahera afite imyaka itatu arushye Listen, starting from 3 years when you're tired or labor, ari mu marushye be an adult and children when you're old, when you're labor. oya tekereza Just think of that. ngagiye ku ishuri That they're going to school. ngagiye gushaka ubuzima They're going to find life. abantu bararushye People are truly labor. abantu barashye n'abantu b'imana People are labor. People yamara kugira ngo wambere kuri gitandatu when they get to P106 years, yaba ari wambere wareba kuri ripoti ye ukabona wata yakubiswe hasi umwana yaratsinzwe maybe P1 and you see the reports, you see they have failed. umubyeyi atangiye kuva The parent is started to be labor again. umwana wanjye kwiga byaramunaniye My child is unable to study. minerivare ubwo ikindi gihembwe kikaba kiraje The next time the school fees, you need to struggle for that. kikaza nta n'umusaruro wabonye When the next term comes, it comes and you haven't seen the results of the last term. wenda waguje cyangwa wagiye muri banki Maybe you borrowed from a friend or you went to a bank. umubyeyi nawe akaruha A mother also feels labor. akaruha nuko umwana bitagenda You feel labor because nothing is going on with your child. akaruha nuko amafaranga kuyabona ari ingorane You feel labor because it is hard to get money for school fees. usanga abantu bararushye Say people are labor. abantu bararushye People are tired. abantu bararushye People are tired. bararushye People are labor. umuntu akiga akabimuha You study and then you, at your teen years, yamara kuranga cyangwa umusore after finishing your studies when you're youth, yarinze yaratakaje amafaranga you struggle and you spend money, you study, akamara imyaka itanu nta n'akazi you spend 5 years unemployed. akazi karabuze There is unemployment. akazi karabuze There's unemployment. akazi karabuze There's unemployment, no jobs available. none n'umugabo arabuze And there is no man also to marry. akazi karabuze umugabo arabuze There is no job, there is no man to marry. umuhungu nawe ararangira abuze akazi A young gentleman also, you end your studies, you don't get a job. n'umugore arabuze kubera urabutegereje umugore abantu You also don't get a wife because you have nothing that will make her survive. mbega umuruho What a labor! mbega umuruho What a labor! mbega umuruho What a labor! nitegereje imbere abantu barimo bararira I can find from people they are crying. abantu barimo bararira People are weeping. abantu barimo bararira People are weeping. abantu barizwa n'ibintu People are bitandukanye weeping because of different struggles and burdens. abantu bararushye People are burdened. bararushye People are burdened. bararushye People are burdened. bararushye People are tired. kazi ukagira kwatira nondegera umugore ndabona byabo You say, I even want to work for the salary I gave birth to. wajya wabona umugisha wawe wajya muri banki When you go to a bank, by maybe we are placing, ukabona amafaranga washyira hanze ukabona umuguzi you get money and when you invest your money, you miss customers. banki itangiye kubara The bank has started counting. kandi ari ugomba kuyishyura And tomorrow you should pay back. abantu bararushye People are burdened. ibintu ntibigenda abantu bararushye Things are not going on well. People are troubled. They are ukajya mu burdened. kazi You go to work, agahembwa n'ibihumbi magana cyangwa magana atatu maybe you receive to 300,000 or 200,000 as a salary. bosi mu muryango abonye akazi You're a boss to their family. You're the one who's employed. udafite akazi ubwo arakureba nyakakureba nawe nawe nyakakureba Your young brother, family members, your mother who is unemployed, they all stay to you. witegura kugira ngo ukemure ibibazo byabo You're ready to receive their problem byaba ari ubishoboye to solve their problems. Yet yours also are not solved. abantu bararushye People are burdened. bararushye People are labor. ukwezi kutangira utera imigwi The man ends. utera imigwi ayaragura amakara ayaragura ayishyura inzu It ends when you're still counting for the money that you have. This is going to buy this and this. uvuga telefone mu cyaro ngo umwana yarwaye You hear a phone from the rural area that the child is sick. yabuze yabuze uko bigenda That the mother has nowhere to do, nothing to do. ndagira ngo mbabwire uruhura I want to tell you something who gives right. umugabo yitwa yesu That the man called uyu Jesus. munsi we bazaniye To take the mother and bring it to you. bazaniye The mother and bring it to you.
Someone who is great akazi yakagize imana was maybe they made a job that idol instead of God. yicaye hasi They're down, they're humbled. kandi aravuga ati iyo mana And they'll be like, that's God. abo ni abantu barushye Those are people who are burdened too. People are really tired. kuko abantu barushye People are truly ariko Yesu arimo arabahamagara but Jesus is calling upon them yemwe abarushye n'abaremerewe that those who are labored and burdened, musange barushye come to me and I will give you rest. abantu bararushye People are tired. abapasiteri bararushye Shepherds and pastors are laden. abapotere n'ababishopu bararushye Apostles and bishops are tired and burdened. intumwa zirarushye Apostles are burdened. abahanuzi bararushye Prophets are burdened. abacuruzi bararushye Investors are laden. abanyapolitiki bararushye Politicians are tired too. abakomeye bararushye Mighty men are abantu burdened. bararushye People are truly labored. igisubizo ni iki Yesu What is the solution? It is Jesus. Yesu The only Jesus is the solution. kure amaso yakure ku muntu ngo mwana ntabwo ndarushye umuruho mfite ntabwo nta nshuti yawe ntukarenganye umuntu My friend, do not put blame into a person. ntukarenganye umuntu Do not blame a person, a human being. ntukarenganye umuntu No, do not blame them. uyipfukama ngo Yesu nk'uko wandemye You just born like Jesus as you created me, ntabanyejeje iyi myaka and I'm still alive in these years. imana ishimwe Praise God. gatatu 3. sobera rukabafashe Luke, igice cya mbere umurongo wa 74 Luke chapter 1 verse 74. imana ihabwa icyubahiro Praise God. yo haleluya Hallelujah. mana we Luka igice cya mbere umurongo wa 4. umurongo wa 74 igice cya mbere Ko nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu ko nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu tuzayisenga tudatinya. tuzayisenga tudatinya tore Church, uyu munsi imana igukiza amaboko y'abanzi bawe today may God deliver you from the hands of your enemies. imana igukize amaboko y'umwanzi May you be delivered from the hands of the enemy. kandi umwanzi wawe ni satani And your enemy is Satan the devil. ko niwe mugaba w'umwanzi wacu Because he is the warrior of our enemy. itariki ya 25 Today on the 25th, twibuka aniveriseri y'umwami yesu as we celebrate the King Jesus, the birth of King Jesus, yesu agukiza amaboko y'umwanzi makes us deliver you from the hands of the enemy. imbaraga zose zagutsikana And all the power that was against or over you. zaba iz'uburwayi And the sickness, zaba iz'agahinda and the being sad, zaba iz'ubwoba and the fear, zaba iz'ubukene and the poverty. imana igukize ayo maboko May God deliver you from such hands, ayo maboko agutsikamira from such hands that are against or ayo over you, maboko akuremereza such hands that are burdened to ayo you, maboko aguteye ubwoba such hands that are making you afraid, ayo maboko afashe ubuzima bwawe such hands that have your life. uyu munsi ndayavumye Today, cause them mu izina rya yesu in the name of Jesus. izo mbaraga zagutsikama That power that was over you, that is fighting against you, the devil. uzi ko reka mbabwire Let me tell you, uzi amaboko y'umwanzi icyo bivuze do you know the hands of the enemy what it means? ni nko kujya mu gico kirimo umwanzi nimvuga aguye mu byumve cyane It is finding yourself in a position where there is an enemy getting swell. ukaba muri ako gace nta muntu ugomba kukurengera Find yourself in that place when you have no one to redeem you or take away from that place. noneho And ukagenda muravuga ngo reka tumureke agendagere hano you go and everyone is like, let us leave you and he gets to that place. uzi kugenda uzi kuboshye
Do you know moving when you know you're still hold? uzi kugenda ko nta kintu na kimwe udashobora kwikuraho hano. Do you know moving yet that you have nothing to do for you to move from that place? byitwa gupfa kabiri. It is called dying twice. byitwa gupfa kabiri. It is called dying twice. gupfa kabiri bivuze iki? What does that mean? iyo uri mu gace k'umwanzi When you find yourself in a position of the enemies, a place of the enemies, ntakwica ngo uveho and they don't kill you totally, akagukora imirimo mibi muri ako gace, they just torture you in that place you're in, uruta wapfuye. at least you would have been dead. nicyo bita gupfa nabi. That is what I call being badly dead. imana ihabwa ikibazo. Praise God. ariko ibyiringiro dufite But the hope that we have, ni uko uyu munsi it is because today, nyuma y'ibyo byose, after all these things, nyuma y'ubwo buzima bwose, after all such life, nyuma y'izo mbaraga zihari, after that power that is there, nyuma y'ubwo burwayi, after that sickness, na nyuma y'ubwo gupfa, and after that death, twanesheje ibyo byose, we have someone who overcame everything. twaragiye ibyo byose. We have someone who finished everything. niyo mpamvu nta bwoba dufite, And that's why we're not afraid. nta nubwo dukuka umutima. That's why we do not fear or feel trouble. abaheburayo kabiri Hebrews 2, niho ndangirije, that's where I'm ending from. umurongo wa 18. Hebrews 2, verse 28. imana ishimwe. Praise God. God bless you. abaheburayo kabiri Hebrews 2, 18. 18. kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe imana ngo kuko ubwo yabajwe no kugerageza ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose. ngo kuko ubwe ntabwo ari ubundi For he himself, not anyone else, yababajwe was troubled and tempted, no kugerageza ubwe and he was himself tempted. abasha gutabara abageragezwa bose. He is able to redeem everything. ibyo ngo nta bwoba dufite, You should not fear ibyo ducamo byose, that we pass through, ibyo duhura byose, that we come across through, nubwo duca mu burwayi bukomeye, even though we go through great sickness. imana ishimwe. Praise God. uwiteka we, ndangije mu ijambo ribakomeze, I'm ending in a word that is going to strengthen you, comfort you, ribakomeze, then it comforts you. niho turangirije amabasa y'umugisha. iri jambo riba ritubwiye ngo yaciye muri ibyo byose, For he himself has passed all those through things, bya bindi twavuze byose. what I've been speaking. mama kwiga tugomba gukomera, Shouldn't we be strong or comforted? tugakomeza abandi. Then you should comfort others. abaroma Romans 14:9 niho ndangirije. 14:7 to 9. ndimo ndavuga Yesu, I'm speaking of Jesus. nta wundi muntu ndimo mvuga hano, No one else that I'm speaking of. ndimo ndavuga Yesu. I'm speaking of Jesus only. cyo najya kumva numva abantu bakomeye barapfa. Mighty men, they die. uyu mwaka n'umwaka wa perezida wapfuye, This year, so many presidents passed by. uyu n'umwaka hapfuye abantu bakomeye, It is said that great men passed by. byarapfuye, So many great things were dead. abo tuzi n'abo tutazi. Those we know and those we do not know. none se tureke gukora kuko twumvise abavandimwe bapfuye, Should we stop working because our neighbors or fellows are dead? ko inshuti zacu zatuvuyemo? That our friends have gone away from us? oya, No way. tugomba kuvuga ngo dukomere, We should say, let us be strong. kandi tumara gukomera And after being strong, dukomeze abandi, we should make others strong also. dukomeze abandi, dukomeze abandi, We should comfort others. kuko aha ntabwo ari iwacu, Because this is not our home now. ntabwo ari iwacu inshuti zacu. This is not our home, my friends. hari n'ibintu tugomba kwikuramo mu buzima. Those are some things that we should go and we should take away from our life. yego kurira n'ibyo abantu bararira, Yes, you should weep, ariko tugakomera, but you should be strong also.
hadusubire mu mashuri Abaroma 14 wa kane cyangwa Romans 7. abasaba umugisha Abaroma 14 umurongo wa 7 aranditse ngo nta muntu muri twe uriho kumwe ndenya mu video cyangwa I want you to hear this word. cyangwa ngo nta muntu muri twe uriho For none of us lives on his own, cyangwa upfa kumwe cyangwa upfa or die on his own. niba umunsi uriho ntabwo uri bushake bwawe If today you are alive, it is not for your will. n'upfuye ntabwo yapfuye ku bushake And those who are dead, it is not for their wish. umunani yego turacyakomeza tureka ku icyenda umunani haranditse ngo kandi niba turiho rero turiho kubw'umwami niba uriho niba ukora niba udakora niba ubyaye niba utabyaye n'uba ukize If you live, if you're poor, if you're rich, if you work, if you're barren, uriho kubw'uwo mwami you live to the Lord. uriho kubw'uwo mwami You live to the Lord. kandi niba dupfa kandi niba dupfa tukava muri uyu mubiri And if we die, dupfa kubw'umwami dupfa kubw'umwami we die to the Lord. nuko rero niba turiho nuko rero niba turiho cyangwa niba dupfa nuko rero niba dupfa turi ab'umwami turi ab'umwami icyenda yego ngo icyenda kuko icyatumye Kristo icyatumye Kristo apfa akazuka ari ukugira ngo abe umwami w'abapfuye umwami w'abapfuye n'abazima dukorere Yesu amashyi menshi cyane Yesu ni umwami wacu The King Yesu aragukunda has loved us. Yesu arakiranuka Jesus is righteous. ntabwo akiranirwa He's not unrighteous. ikintu cyose aragishoboye He's able of everything. uyu munsi wa Noheli tariki 25 Today, Christmas on the 25th, mbifurije Noheli ivuga ngo I wish you a Christmas that speaks that. Imana ihabwe icyubahiro Praise God. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. impamvu wavutse The reason that you are born, ugomba kwiha agaciro you should stand firmly, value that. agaciro impamvu Kristo yatumye avuka As you value the reason Jesus was born. ntabwo wapfuye kuvuka You are not just born like that. wavutse kubw'umugambi You are born by a purpose. uwo mugambi Imana ishaka ku buzima bwawe That purpose is what God wants upon your life. ititaye kuri situwasiyo ucamo Regardless of the situation you're passing through. ahubwo Imana irahagarara ku mugambi Imana yashyize muri kugira ngo uhagarare nurangiza ubuzima ngo Imana ishimwe God wants the way that He put you so you can stand it and say, Praise God. igihe cyanjye ntabwo nagipfushije gusa That I did not waste my time. igihe cyanjye ntabwo nagipfushije That I didn't waste my time. umwanya wanjye ntabwo nawupfushije I didn't waste the time I had. amen Amen. duhaguruka kuri yawe Let us stand on our feet.